Ndashima Imana. Nyine nagushatse. Telefone ariko ntabwo yari iriho. Yari iriho, ahubwo mfite akazi kenshi, benshi bari kumpamagara kuri phone, niyo mpamvu. Sha, maze iminsi nararwaye amaguru. Arwaye? Amaguru. Niyo mpamvu twabuze amafaranga, twarayivuje. Ese ndi muganga? Maze iminsi ndwaye hano. Ibiki warwaye se? Hmm? Ibiki warwaye? Shado, aha ngaha uziko twaguhamagaye ngo basi unadufashe bikanga. Ese umugabo wareze? Yagiye mu kazi. Ni mu kazi. Ese uzabyara ryari? Yego. Nzabyara ni muri iyi minsi. Nzaguhembe se? Shaka akabyimba karongera pe. Ese kariye? Hano. Komeza ukore ariko. Hehe? Aha ngaha. Sinshaka agafaranga y'inzu, mbabara w'umugore, mbabara rwose, mbabara. Ntabwo nakubwiye ngo ukoreho hano kari akabyimba, hari ikindi mubwiye. Ikibazo batuma amafaranga. Bose wankandiye ko. Ese umugabo we naza biragenda bite ko? Kanda neza. Nakabonye, ntabwo bikomeye cyane, ari mwiza we. Umva se, ubundi uriya mugabo arya neza, ko ari umukene, amafaranga y'inzu yananiye kwishyura koko? Byaramunaniye. Ese yakumaye basi bakwitunga basi? Gute se? Batunga abagore babiri nijoro. Gute nyine? Uri mwiza pe. Vuga cyane nyine, ngo vuga ngo uri mwiza. Oya, nawe uri mwiza. Ntawe uhari. Sure. Yagiye mu biraka, ngo agiye gutoragura ngo nimba ari amashashi ngo ku kibuga cy'indege. Amashashi barayaciye mu Rwanda? Nimba ari enveloppe, ntabwo nabyumvugana, ni mu bitotsi. Noneho ku mugore utwite baryoshye rero. Yego, nanjye nari maze iminsi nkwitegereza.